bakiruka. Ahubwo byaranashekeje. Ntabwo Uretse bibaho. Noneho se Ndetse wa mbere uretse nkunze se gato, ubizi. ariko Bibaho. wakwirukanka Rigani yandesovye. Rigani nako kuri kuri ntuza Rikani. Hey. Baraguhamagaye ntiwitabye, urangije ujya kwihisha munsi y'igitanda. Yaragiye arihisha, noneho yibagirwa. Buretse se gato. Narakubeshye. Buretse. Ibyo bintu ni Iyi ni ukubeshya. operasiyo wenda Ni reka nyihindure n'izina, reka nyite operasiyo sokoroka. Sosoroka munsi y'igitanda. Surori. Surori. Ibyo ni Urumva? ukubeshya pe. Amaye. Ibyo bintu ni ukubeshya. Buretse gato. Munsi y'igitanda. Mutabaruka, nk'uko nakwiye ko nari mfite amakuru, sibyo, y'uburyo bamuhamagaye akabigiraho uwa danger, akanababwira ati: "Ngewe sindi bubitabe." Akabwira ati: "Nimwandikire ikigo nkora." Bakamubwira ati: "Ariko se ikigo cyaguhaye ordre de mission mu byo turi bukubaze?" Ubwo hasohotsemo ikigo Ikigo ntikimufashije. Ikigo nta n'aho binahuriye, nta n'ubwo gikenewemo. Aragenda ajya munsi y'igitanda. We aravuga ati: "Rero kugira ngo mbakwepe mbereke ko ndi umutasi." Ajya kubihisha munsi y'igitanda. Akimara gucengeramo bi flat telefone, amakuru mfite, umutasi ubu ahantu yihishe, icyo ntaramenya neza, ntabwo sinzi niba yari ari mu rugo iwe munsi y'igitanda cyangwa ari ahandi ahantu yari agiye kubitsimba. Ako se ko yagiye munsi Ah, y'igitanda mpaye nka cyangwa ni Yesu. amakabya muri yo Umva, kugira ngo uryohe. Nka kwa kundi wabonye Saddam Hussein w'Itikiriti bamukura mu mwobo. Bamukura mu mwobo. Na Gaddafi bamukura mu kiraro. Ampaye nka Yesu Kirisito, umutasi munsi y'igitanda. Ariko ageze munsi y'igitanda, ntiyavanaho iki cyuma cy'ubutasi. Telefone yagatsindwa na Nyagasani. Telefone baraturakinga, baramuturakinga, basanga aho yibera, bamubwira bati: "Petit, Susu. sosoroka." Mana y'isi Bati: n'ijuru. "Tuza, ngwino." Nta gafoto kafashwe se? Amafoto uyashatse nayo hari igihe wayabona, ariko ibyo ntabwo Umuntu aribyo turimo. Ikirimo rero rwose kameme, umutasi biriya bintu ni ibintu biri simple kubikubaza. Njye nari nzi ko uri umuntu washize ubwoba, ku buryo nakumvaga numvaga uri mahogany. Njye nari nzi ko ari iron. Ariko se- Nari nzi ko ari umugabo w'icyuma. Ikiganiro baragikurikiye.